uyu mukecuru twahuye ari mu mirimo ye ya buri munsi uzima turimo urumva none yakagombye kujya aterwa ishema n'ubuzima rimwe uretse umva uyu mukecuru uretse umva umudeka esha nana ndeka mbanze nanjye nterekemo wanyonyo walele kiriho bluetooth usse basi kugira ngo tumwumve neza uyu mukecuru aranyemeje cyane yakubwiye ngo iki aranyinspiye ku rugero rwawe akayimana katwumve uyu mukecuru ari undi muntu yaba ari kuganya ati dore ibizigiranyishe diyo nabi urumva uyu mukecuru twahuye ari mu navuga ko ari mirimo y'ingufu oh la la numukobwa numuhungu yiga mukecigo yiga hano ka gusunga umusogondi wa gatatu nayo muri nine haramo ubwo yitwa nde nizeyimana gracie eh reka njyewe rero nza uyu mukecuru twahuye ari mu mirimo ye ya buri munsi ngira ngo mwese murabizi mu mujyi wa Kigali hari umusanzu wo kwishyura umutekano isuku numwe rero mu bakora isuku okay numva ari mu isuku bari gupakira imyanda ibishingwe mu modoka ari ikore igipfuka cya murenze ariko arambona ahita nsuza aramwe ati Fatakumavuta bite ndamwana ibyiza aramwe ati ndagukunze Fatakumavuta audio ni ndende nuko ntago nshatse kuyikina yose arambwira ati Fatakumavuta njyewe ndishimye byatare imihanda mu gitega bari kudutamo uzansurize his excellence umumbwirire ko twishimye nk'abanyarwanda ntacyo mushinje ndabaza ati se urwo rufuka wikoreye reba kuntu rusa reba rwose ukuntu ati reka da ibi ni byo nkora kugira ngo mbeho icya mbere ni umutekano nubwo nshaje mfite umwana wiga kagasunze mu wa gatatu mwishyura ibihumbi 75 maze kwiyuzuriza inzu nishyurira bari umunabe ibi ngibi nikorera by'umwanda ibyo byose nibyo bivamo amafaranga kazi ni kazi ngewe uzansurize pike urumva ko nambwiye se numva bindenze icyo ni ubuzima cyane kabisa urumva akazi kose akora experience vanyemo no kuba fieri y'ibyo ukora man aka kanya ibyo ufite ibyo uri gukora nibyo bigutunze bikore wishimye bikunezeze reka gukora akazi witsiraguraho ngo kandi ngo buracenga reka kuza gukwepana na kamera zo ku kazi ngo reka kuneka makuru ngo kubera ko bosa adahari ngo nibwo uri buze ku kazi nyaboneka abantu nibakure mu mifuka amaboko umva nguye ngo yibakiye inzu ari gukora ari gutwara imyanda hariya niba kuba ipataro bakore Tom Cruise yararimye ngo kuba ipataro ukore kuri amaboko mu mifuka ariko ndi kuri kabiri gatatu urako numva wagira ngo ndi kuri gatatu gusa oya zose ugeze kabiri gatatu kandi ndi gukina nca ku ruhande zose ziriho mani